apfukame nyine we ugiye gusengera ngewe se no kama kubera data mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ndirukana dayimoni yateroje kwanga umwana yabyaye mu izina rya Yesu Kristo ndagutegeka ngo sohoka mu izina rya Yesu jene nakwakanya sohokamo musohokemo buri muntu wakana kwirukanya kure turukanye wa muzimu we muvewe jena kwa jina la Yesu umwana wawe tuzido uramahoro Rosi uri muzima Pastor murakoze mwana wanjye ndabona ari muzima reka nyine burakuzanye kandi murakoze cyane mwibwe Rosine muri muzima mwana wanjye rwose muri muzima papa ari uyu ntabwo ari umwana wawe Rosine ni muzima nta kibazo ndakubwira uyu si umwana wawe ni muzima rwose ariko wowe wabaye ute ndikubwira uyu ntabwo ari muzima bose ni abana ntabwo ari umwana wawe ni muzima nawe nta kibazo Rosine rwose arashutse arambwira ngo agiye gukomeza amusengere amwange ngiye kubona mbona bibaye aragushutse koko gira icyo ukora rero ubonye ibyo ukoze uriya mupasiteri ngiye kumwivuna agiye kumbona kuko nta kintu na kimwe nakora ari hano uretse urambona ibyo ngiye kumukorera wagerageza ukagera kuri Rosine ko ari mu byago bikomeye cyane ibyago bimeze bite se kandi shaka uko ugera muri rwa rugo vuba urabizi ko batanamukunda muvugane muganire ibyo ndabizi ashaka gukurikirana ibintu nkabikura mu nzira ntabizi ko nenda kugenda erega ugomba kubyihutisha ukagira vuba rwose bikava mu nzira erega ubundi njye mbona n'umuti n'igisubizo ari we biriho umva rero urabona ibintu uriya mupasiteri adukoreye none twongere tumuroge kuko akiri muzima ntabwo gahunda yacu yagerwaho kandi ikindi cya kabiri rinda ni ukurarangiye uzi biransaba kubanza kuvugana n'uriya muntu wampaye uriya muti akambwira yuko ukora kabiri naho ubundi nta kundi byagenda tumva tubanze twebwe tumukize uriya mupasiteri tubone kongeramo ibindi uriya mugabo nkurikije uko mwumva n'imbaraga afite ko numva bikomeye birakomeye pe umva tubanze tumwikize ubundi tubone kongeramo ibindi nta bindi nibwo misiyo yacu yacamo ni ukubanza twitonda
ubitekereze ntabwo byoroshye. papa mfite igihe gito mu rwanda benda kugera mu kazi barampamagaye kandi ngomba kugenda maze gukora ubukwe mbona nta kintu bibabwiye. ya boni ntugire ikibazo ariko muri iyi minsi ndashaka kujya gusura roroshe vuba tubiganireho kandi ntugire ikibazo kuko nzi ko bizatungana rwose. genda babikurikiranye kandi mugire mu bushishozi kuko uriya mugore ni umugome ni gatani bitabiranye ntashobora ashobora no kubyica. ya boni ntugire ikibazo kuko nzi ko bizacamo rwose. Amakuru yo mu rugo